everyone. Ndabashimiye weho twabanaga kuri no channel ya studio. Uhawe ikaze nawe mushyashya. Uhawe ikaze kigomba gukora we nimuri mushyashya ukabutera wakora subscribe, kora subscribe. Video tuzaya dukora buri munsi zaze kugereraho kugiye. Okay, uyu munsi nkuko ubibona tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora kuba wafata record none ukavuga record none telefone ikayitranslatinga ikabyandika kuri WhatsApp nta kindi rero urakanarahari ari setting uze hano haranditse voice type haranditse voice type murangiza ukandeho hano uze uyifungure uyigire on hano urabona ko iri off uyigire on twebwe biraza kudufasha turabasha kuba twagira twa translatinga turavuga noneho numara kuvuga yo ite translatinga ibyohereze muwanditse okay tukanaranditse language uze hano kanananditse add language kanananditse add language ubwo turajya tuvuga noneho yo yohereze yohereze translate inze nyine bigene mu kinyarwanda yamaje no kubyandika ubwo nyine bitewe n'ahantu uri uraza uhitemo ururimi uraza gukoresha uri mu Burundi urakoresha nyine urafata ururimi rwanyu natwe turi hano mu Rwanda turakoresha ikinyarwanda ari cyo tuzaturebemo ikinyarwanda cyacu ndakeka kiri hano ngiki nurangiza uragikandaho uragikandaho numara kugikandaho ngo nyine nawe biraterwa n'urimo ukoresha urabona ko ikinyarwanda cyo kivara hejuru itukanuza hano handitse done ukanana handitse done nurangiza numara gukanda done birahita biza byabaye gutya katurebe bimanzu bicekinge nyine urimo wahisemo itukanda done urabona ururimi twamaze guhitamo ngurano rwa iseru zanahere muri bizino ndimi zo hejuru urufata ufata ugumisheho uruzamure urafata urashyiraho urutoki ugumisheho uzamure uze ushyire hejuru hejuru y'izindi ubona ko gise kijya hejuru gise kijya hejuru nurangiza urahita ugaruka inyuma urahitumira nk'ugaruka inyuma ana ina gutanga cyari cyaje hejuru neza uhita uyishyira hejuru uhita usubira inyuma ukirona ko cyaje hano hejuru nyine ni kinyarwanda usubira inyuma uze hano ahanga hano hasi hano hari English cyeka uri kwabona ahanga hano hasi buri wese biba biriho hari na video nakoze ushobora kutranslatinga ururimi nyine ugakagandira n'umuntu ururimi muri gukoreshanya utaruzi nayo video ndayishyira muri description nayo ushaka wayireba muri description uraza naho kandi ugumisheho uhita bitamo ikinyarwanda urabona ko cyahise kizamo hano mu kinyarwanda urabona hano hasi muri space hajemo ikinyarwanda nurangiza noneho urabona kano kantu ka record aka ka record kari hano kumukara nyine ukandeho nurangiza utangire uvuge gutya mpamvu utari kumva ibyo ndi kuvuga nuko nyine kugira ngo ufate video n'amajwi wavuze recording nyine nori video ufate n'amajwi ntago bishobora gukunda okay urabona ko hano kutubwira ngo listening biri kumva nyine igahita uravuga igahita yandika ukuvuga yandika ubwo nyine wewe kugira ngo bitagugora cyangwa kwa kuno wandika nyine ugasanga uri gutinda aka kantu gashobora kugufasha urabona ko uravuga nyine ufite connection kandi ugomba kuvuga igahita yandika vuba nuko connection yange abari nkeya ndakeka ko uri kubibona neza biba bigaragara uravuga bikiyandika ndehindu gahita ukanda haranditse send iyo umaze kwandika kuvuga byo urangiza kuvuga
urabona ko hano hirya urabona ko hari record hari uno kinagaragaza ko ari mu kinyarwanda iri kukoresha ivuga urangije nyine itwara ukanda send amagambo agahita agenda yumaze kubikora bino urohereza nyine amagambo agahita agenda wowe iki ugomba gukora kuri subscribe video nza yankora cyashya uzaje ubasha kuba wayibonera kugiye none urabona hano hasi cyari kinyarwanda igira ngo ubivanemo mire nk'ibivamo nabwo urongerwa kandaho kugumishaho gatushyiramo icyongereza cyawe turikumwe n'amazi ni videos kuri kira ciao ciao.